nafashe umwanzuro wo kujya nkunda abakobwa barenze umwe benshi cyane ku buryo nzajya ndirira ijisho iri ngiri riseka. Ndumva ibyakubaye hari ibyo biri kumbaho tu iteka ari kwisubira. None se ngo yakujije iki nako mwapfuye? Nanjye simbizi, yambwiye ngo tubivemo gusa tu, kandi kuva icyo gihe yambwira ngo tubivemo. Ndi kumuhamagara ntanyitabe, namuhamagaza telefone y'undi yamenya ko ari njye, nabwo akankupa. Ndumva byanyu bitoroshye ntawabyivangamo. Ahubwo se telefone yawe iri? Ndayifite. Kubera iriho amayinite se ngo neze muhamagare? Numve nimero ye se ayizi? Uyizi no mu mutwe? Hello? Seri? Ngo ninde? Ese ubwo se nta nubwo uzi ijwi rya Seri wawe koko? Ariko nawe wibirakariramo ngo umbwire ngo ntabwo uzi ngo ntabwo wafata amajwi y'abantu bose? Nase ubwo nyine uranyibagiwe. Ni paxi yewe Seri wawe. Ko ntabwo ujya ukundana nta nubwo nzi? Anti ndakumva pe ndakumva, ariko birananiye birananiye. Akuguze inkoni ziri hano mu gitondo saa sita n'ijoro wagira ngo ni amafunguro. Oya, oya pe, oya ndarushye. Ntabwo nawe wabyumva, Oya, uru rugo, mana, njye mbona runaniye runanane, narihanganye bishoboka pe, ariko aho bigeze biranze, nsigaye mbona kwihangana ntakibishoboye. Anti ndakumva pe, ariko urabizi ko kwihangana ibintu byanjye. Ariko biranze pe ndarushye. Oya pe ndabyumva. Umva anti buretse araje nyine, turavugana sibyo? Nimubije uri kuvugana na wavuganaga nonde yagiye saa sita ndaba ngeze hano nsange byahiye, nsanga ibiryo ku meza, mfite gahunda yihuta. Akira igihumbi se? Igihumbi nyine. Unese igihumbi kiravamiye? Ahubwo uteka inyama. Inyama? Inyama nyine. Indagara ariko? Inshingano z'urugo ntabwo zireba umugabo gusa, wiyeranje. Igihumbi? Umugabo ndabibona ko afite 2022 mu ikofi akamereza igihumbi ngabo, noneho ngashaka kurya n'inyama. Amutekeranye ubwo inyama z'igihumbi. Wese ugiye miruho wakaruhira muri Nyabarongo ntabwo ari wayeho mbaza njyewe hoyo uhetse shiringi Remera barayishye hari abagabo b'inshuti zanjye nari ngiye kure kuva ryari ugenda utanyatse agahushye ase shiri ni ngombwa ko ngenda natse agahushye iwanjye iwawe ndavuze ngo subira mu rugo vuba shiri basi ihangane uyu munsi undeke ngende pe sibyo
ariko umviye bigenze gute wavuni ibiti mu matwi cyangwa madame bari yabgari mu munsi ndeke ngende navuze ngo tusubira mu rugo vuba Debora ubwo wemeye ko uzajya ukora ibyo nkubwiye tujye gukora amafaranga bikuringe gute se mbira mfite amatsiko n'ukuntu ibintu bimeze ngiye kujya gushakira ibigabo maze muryamane maze biduhe cash oya rwose sinshobora kuryamana n'abagabo kunyango mbashe kubona amafaranga ariko wajye ugira ubwenge kwa iki sitabikora mama yampaye imanuro yuko nta muntu ugomba kongera hejuru kandi ndamukunda kandi izo nama ugomba kuzikurikiza Yoro she nta kibazo kibirimo nti ba mama wawe waramuhaye isezerano yuko nta muhungu ugomba kukujya hejuru ubuza wagiye hejuru ndumva nta kibazo kibirimo Aha nako byoroshye pe Allo Allo Te fashes Rango byose cyane network Waba nakubye kuko ntafite mama ineta hajije nta nisaha yarishize nyago. Kanongere muhamagare numve. Sirekera ngo kwiginga imbeba ni wowe utuma banagusuzugura bakakunyuza mu ijisho bakabona kurimo umwereka kutamwitayeho yaba arimo arakwiruka hariwe ubwe Ese mana ko mukunda cyane nkore iki ngaho basi ngira inama Okay Ahabura hazi Yego ndahazi Nimuri kumuhamagaza ni telefone yawe nakwitabe wamuhamagaza yabanda akagukupa nko akagukubye kuyanje cyangwa akahubira katana kuzi kintu tujye gukora tujye gukoresha technique yanyu yo kugira gute yo kuzamugwa gitumi wabo ukamusaba imbabazi ukanamupfukamira ukanamubaza n'icyo yakuzijije ukareba ko yakubabarira azambabarira sema Yeah.
Asa kasa urashinje kasa mu biki? Mucyari. Hehe. Zisane nyo. Yego, nawe uzi wana. Ushaka kugira igicucu se? Asi. Kabana. Igihumbi. Hehe. Urugo bashije cyangwa bitari ndagara. Kwavuga nyo. Ese nkubwiye guteka? Inyama. Zo mu mazi. Izindi zo nyama muri kiwanyu? Zo mu mazi. Hey, amazi y'iwanyu ariko. Iwanyu. Iki byo bihanga n'ibyo wasize. Nari kuzibaga hose. Ushaka kurya inyama ku buryo nari kuzibaga. Nta ni isomo ufite. Se washatse kubirya? Nakubwiye ko nshaka inyama ntabwo ngeze nkubwira ibi. Wa. Ese ubona utamuhohotera koko? Tuzi baho ubwo ku kintu cy'ikigabo kingana nkawe kivuga ngo baragihohotera nti bagihu rwamenyo. Urahigimye? Oya. Ngaho gira vukuremo iyo myenda ufata umwe ukubure hano. Ariko Sheri, waginyu habyibura kuko bwarimo. Ubu ndakura ndi umuntu w'umugabo kuko kandi uhari. Ariko sige nkubwira ibintu kamburanya. Mwemeze ubibone. Arege imirimo yo mu rugo ni y'abadamu n'abakozi. Ubundi se washatse umukozi uzajya ubikora. Cyangwa uziko kuba umugabo ari ukurongora gusa cyangwa ujya kubura vuba. Kariya gafite tentire nziza amabere meza amatako meza amaguru meza n'inzara nziza nyine kano kari kuri telefone karimo karemana ubona ari keza icyakamba wiki ndabona ari keza cyangwa cyagera ngo cyakamba kandi cyo numva nawe nicungije nicyakagwa se kwavuze kuko n'ibikorwa binini bifite ngamana nyadedera agera ikana arange zirasa hezi ko nakubwiye ko arizo zanjye urancakaye harya narabikubwiye nawe urabyemera Nikigo none se ubu ngubu nahora ndi ndimwe buri munsi umuntu agomba kunyuza amagana ahimbwa mama none se bahonga tutagira ikintu dupfata ku bintu by'umukobwa twarabyumva none se ushaka iki ugufashe kukinjirira kumfasha kukinjirira byo ndabyumva ariko byo mavi oke ntari bidari kigeze tukinjirire se ugufashe tugenda nawe twagiye nari nubwo nshonje nawe ariko noneho ujye wiruka isezerano twagiranye kuva kera tukiri abana irihe se kandi ahorera hubera ikigoryi buri gihe ibintu byose ushaka kwijijisha nkabyanga kubi ambesire eh urimo uravuga bya bintu se twumvikanye tukira abana tukabisezerana ngo tujye duterete umukobwa umwe twembe turi babiri aha ibyo ni byo navugaga rwose urashe ku ngingo n'ikindi gihe rwose ibyo bintu byo bihoza mu mutwe uri kunyumva neza nta mpamvu yo kuvuga ngo uterete wenyine twese tugomba kugenderana kubera ko twarabisezeranye kuko ubwo bivuze saro ko tugeze ko kuri ura mwana nakunze nari bitugeze Ariko mbi uko mbana uri kuncunga cyane uri kuhaje abagura. Oya. Ntabise shire magira ni kugita ibyo zina ko ari imbangamire cyane. Ko ntarikunda ko. Ibyo akabaye warabibwiye se na nyoko babikwise ntabwo ari njye wabikwise. Mwebwe se muri bando ko mbona muza munyifatishwa uko mubonye nkaho mbari mu deni cyane abiza. Oya Sheri ntugire ikibazo rwose na mutima mubi. Nuko twagira ngo tuganiriseho. None se wari ubizi ko ngiye nikundira abakobwa bateye nkawe bafite utudusayizi n'utudutayi nk'utungutu wifite. Ariko nubwo abakunda rata. Naga ndushape ngemba kunda cyane ku rwego ruri hejuru rwose ushobora kumbwira ikibagenza ubwicara mukandika nkigendera
Oya sister, wewe n'ugira ikibazo rwose na mutima mubi. Nuko twifuzaga kuganiriza. Sister, ufite taye nziza zazini n'ikundira za taye française pe ndazikunda n'umwe ngo ngunda taye n'iyi. Nubwo azikunda. Ariko ngiye none ndamukubye ngiye none nzikunda cyane. Bona. Ko se mwambwigira imwe mushobora kumbwira ikibagenza mukaminzira mukareka mwigendera. Kuna tumwanya wo kwisubira akariramo. Nso shaka guhita ugenda. Sista mukobwa mwiza nka bavuga nabe. Sista na mpamvu yo kubirakariramo kubera ko twifuza kubwira akantu duhuza kugira ngo turebe ko hari aho twahurira ubundi tubihuza ubuse turebe ko hari ikintu twagira ubusisi. Mwumve mugendera mwambwira. Imbeho.